Kumbwira ibiki ngo? Mudugu, ubu usigaye njya muri WC nka yafashe utwatsi wa muntu. Yewe, namwe ibyo byatsi murabibona mufataho mu rugo iwanyu none. Mudugu, reka nkubwire. Ariko twongera inzara. Nava ahangaha. Ariko twongera inzara se nyine. Genda, genda, genda. Ari amasi. Vayusha vadukinga n'ubundi twiryamire, inzara izatwica. Sinzi ari rimwe uru rugo abangaba birabamenagura ho, akababwiza ukuri, mwe murapfira mu buriri yampaye nka. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Hose cya gisaza nacyo ntabwo kiba cyagiye kuzana ibyo kurya. Ese tubigenze bite koko? Nawe bigabanya kwayo. Mbega inzara! Nacyo sinzi ahantu kiba cyazindukiye, nta n'ibyo kurya cyasize. Bana banjye, se ko mwicaye hano, bimeze bite? Ibiryo biri. Ibyo biri hose mwabana mwe, ko muzi kazi akazi kabuze ubu koko, murabona ubu nabigenza Urabona abantu batari gupfa. Mwese ubwo mwiriwe hano kuva mu gitondo kugeza na none? Iranyishe pe. Oya papa, ari twe na ari njye na musaza wanjye. Papa wawe ninde? Mama wawe ninde? Nyine nagiye guhiga akazi ngo ngaburire abana banjye, ariko nyine akazi kabuze. None se Nese turabigenza ubu gute? duheruka kurya saa None se ngewe urareba nari? Inzara Wowe iratwishe n'umugabo rwose, yiga uriyo. ibyo kurya. Oya, nubwo naba umugabo, ariko njye mba mpangayikiye abana banjye, ahubwo nuko akazi kabuze. Ndebera nk'ubu ngubu mvuye hariya hirya, nirukase imisozi yose nahabuze. Ubwo se murajya mu bigenza gute? Nta mupapa ukurimo rwose. Hase Tareba nawe uko koko, tareba uko tugenza basi iyo rwose. ujya kuvoma n'amazi. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Ese uba muhungu wanjye, kababwire rero nyine, nimwemere mwizirike imikandara, mube mugiye kuryamaho gatoya. Ntabwo Sibyo? wabishobora, ntabwo Oya, twabishobora. mube mugiye kuryamaho gatoya, yenda nko mu kanya, nko mu masangahe hari ahantu haza kwirasa, yenda nkabona nk'akaboro gutyo gutyo. Ariko nyine Turizeye ku mwihangane. mikandara watuguriye se? Wana nimuze tugende rwose, mwe muryamyeho namwe mwagiye mwumva ko ibintu byavura. Yampaye nkaruhuza ndekwe, turashize. Uzi ko umuntu inzara imwica neza akibagirwa n'igihe yavukiye? Ubu ngubu bambajije igihe navukiye, ngewe bankubita bakanyica rwose. Aho gusa navutse bahinga amasaka. Ayiwe! Se muzehe, ko mbona uri kwayo, bimeze gute ra? Kurayo urasa. Hey. Sha, ntacyo. Ese ubwo byatewe n'iki? Uri kwayura bitewe n'iki utari kumbwira wowe? Ngo ni sangahe? Nta saha afite igihe. Ese papa, ko utari kujya kudushaka ibyo kurya turarya? Ahubwo ndajya kubashakira ibyo kurya, nanjye nabuze ibyo ndya, ngenda bashakira ibyo kurya ngo. Hanyuma tuzabaho tutarya? Yegora, inzara zanjye zigiye zitangiye gukuka, urabona nzarya gute? Nzabaho gute? Mwabana, mwereka mbabwire, ubu nanjye ibiryo mperuka kurya byanyumiye mu nda. Abantu baviye twaragowe. Ubu se hano tuzabaho gute sha? Rwama aho ngaho ndebera. Sha mwana, busapfu zarumye wa mwana we. Ii, busapfu zarumye rwose. Hanyuma izaba zarumye, se ubona izacu zitarumye? Yegora. Nzi wagira ngo ugende mbigenze gute? None wagira ngo mundye? Jya kudushakira ibyo kurya nyine. Ahubwo uranyumvira agashike kawe badi. Nari kuvuga ukuri se? Nari kuvuga ukuri. Mbese gushakira ibyo kurya. Habe mbashakira ibyo kurya mbikure hehe? Mbese wowe batubyaye? Ariko kaba kareka nkubwire, ariko byumva njyewe ugende gake. Nta mbwa. Ahubwo ubu ngubu ikintu gice, reka nisubirire mu buriri. Asoma, ubwo rero inzara yagiye kutwica neza, twabigenza gute? None turashaka nabi ibyo turarya. Utagiye kuryama se wakora iki? Nuko ngewe uransiga. Turashize none. Mudugudu twagowe hega, inzara iri mu mudugudu wahandi hantu iba badi. Inzara isigaye nkubita neza nahoze nkumva nyababyeyi ziranyeganyeza. Ariko ngubu reka nkubwire, ariko ngubu nta hantu bajya bateka ku manywa muri zino ngora, ariko saa kwa cyaka bajya bateka ku manywa. Sha, nabo nta biryo bagira bari abantu kugenda. Mukomere, mukomere. Eh, mukomere sha. Ako Mukomere. se ubu nawe ufite inzara ko twe tumeze nabi? Kunyuza nawe rero ubwo ari ibintu bitiranye nazo, numva inzara ikwishe njye yamuzwa n'ikikunyica. Sinzi ko nta mudugudu byamera uko nguko. Wa mudugudu njyewe ejo nakutanye na gitifu hamwe yanjye inzara imumere nabi, none rero inzara. Nawe ubwawe uri mudugudu nuko bimeze nabi. Yewe, ahubwo nari mupanga kuza kurya iwawe, none nawe ntabwo ufite. Ubundi wasaze wowe. None nawe Inzara wawe imeze nabi, abaturage ba. Ese mwana, nzara turayitiriye zina bazi, ahubwo urazi igihe buriya urafata umwanzuro, ngiye kuzenguruka buri rugo ndeba aho batetse bitanusana, niko bimeze. Ubwo noneho genda guma mpagaze hano, nanjye ndahazenguruka. Umva, twumvikane, ntugende inyuma, twumvikane. Mwese ndajya. Rwose njyewe uragenda wo mwana. Uzajya uhava nanjye majya. Okay, nta ibintu ushaka ko wavege mwana, ahubwo umva winani nzabwo karikomeza. Ibyo nanjye ntabwo. Yawe neza ntabwo se kuno muviyo ngo nta biryo birimo muze ni mudugudu. Ese ni wowe mudugu? Ese ko mbona usohoka wumbukana n'umukagira imana mwe? Yewe, ubona naheze mu buriri. Wahera mu buriri. Ubu uruzagayo uri mu kazi. Ariko se wa musaza, ko ejo nakubonye uri kugenda akanyisha urwara? Ubwo iki? Wambwiye indwara ufite ukagakoresha wa musaza we, nawe mbwira indwara Nta ufite. muntu we. Inzara iri mu kazi. Iyihe nzara? Numva ngo ni bya rupfura. Uzunyumvire. Ngo ni bya ruzagayo. Uzunyumvire nk'aka kavuye nako uraje umwe ko nangaha nta inzara ihari se. None se idahari nkora iki? Mwese ntabwo mwatetse. Duteka iki se? Turateka iki? Kereka niba duteka indyo cyangwa Ibyo bintu muri kuvugana ba mudugudu tuzabaho gute koko? Hano tuzabaho gute ba mudugudu? Genda gukora. Mudugudu azanye ibiryo. Umwana mungani. Numvaga muvuga ngo ibirungo byo guteka. Guteka se ashaka ibiryo byabuze wa mwana we. Nese mwana hasi mumene ikijumba. None se ko mbona ufite ikaze ugiye kuduha imfashanyo? Oya njyewe ndi kugenda ndeba urugo yenda navuga ko barya ku manywa none namwe ndahiye sanda. Usanga barya bikagenda gutya. Bakanyihera ibyo kurya mwana nanjye. Ariko bazanywe no kwaka ibiryo. Umugore mu kanya aranterura ndenza urugo kubera inzara yamwishe. Ariko uzi ko burya nawe sanzwe uri idebe. None se ni idebe riba ahubwo. Iki ni ikidebe. Keretse niba gishaka cyandika amaraporo wakwanditse raporo ukarwana n'abaturage bawe. Wewe uri kumwe nanjye ndi kwandika raporo ye n'umuyobozi aho najya kurya uri kumbwira ibiki ngubu. Ubu usigaye njya muri wese nka yafashe utwatsi wa muntu. Niba namwe ibyo byatsi murabibona mufataho. Mu rugo iwanyu none Mudugudu reka nkubwire. Ariko twongerera inzara. Nava aha ngaha. Ariko twongerera inzara se. Genda ugenda. Ari amasi. Vayusha vadukinga n'ubundi twiryamira inzara izatwica. Ariko mana y'isi n'ijuru sinzara iri muri uru rugo. Aba ngaba birabamenagura. Akababwiza ukuri mwe murapfira mu buriri yampaye. Mayi uramenye ako kantu ni kabi. Ni mudugudu ni mudugudu. Urumva n'urugi wari urukuye yose mudugudu. Ese shaka umuntu uri kugenda wandara wagira ngo inzara imeze nabi. Ariko iyo nzara bwira mfaya ko mushaka. Papa se akamubwira wenda wamutuzanira ibiryo. Ariko ibiryo muvuga urabwira so kandi umubwira sha. Oya rwose byigufaye rwose. Ni mudugudu sha ni mudugudu kuri gutinda. Turashize none. Yampaye nkaryo masaka. Niko sha. Ese ko mbona. Mudugudu ese ni wowe? Komera. Komera cyane. Ese ko mbona ifashe mu nda habaye. Nyine byari byakomeye ngaho mbwira. Jewe se jewe nurabizi ndi mudugudu n'ahangaha. Ndabizi. Wandi kwandika n'abantu bafite ikibazo cy'inzara nkagiye. Ibiryo. Amaye nkarwesa amadongo. Heza sha. Ariko rero urugo rwanyu menya rutarimo inzara gusa menya rurimo n'ibibazo kuko nakuntu inzara yakubita umuntu akazaza arira nk'uruhinja kandi ari umuntu mukuru. Ibiryo biri he? Mbwira njye kuryama. Ujye kuryama? Izi sahani zo kuryama aya masaha wari uryamye? Nari ndyamye. Ariko rero abaturage bari muri uyu mudugudu bafite ubujiji bwo kuryama. Mudugudu. Basi reka nkusaba akantu kamwe sibyo? Ndakumva. Abana bagiye kupfira mu ntoki. Base wagiye basi ukamana akazi nkagakora basi bakabona n'ukuntu. Oya buretse gato namwe. Ngende nkwereka abo mu rugo aho bagaramye wirebe. Ariko gusa ibyo ngibyo nta kibazo genda ndi kwandika abantu bafite inzara nini. Ikibazo cy'ibiryo. Abakobwa banjye n'abahungu banjye bari bantemba. Baho ya bararya baraje bararya. Rero ubwo rero banza umwigira agapura aho ngaho mbanze nanjye ngiye utuntu nshyira no mu nda. Burya nacyo ni imbwa nacyo ni imbwa. Iyo uri kumbaza ipura wumva nanjye ndi kugusaba akazi. Ese jya urumva usanze nanjye ndyamye inzara yahanyishe. Ese jya urumva niba ukwandika ku buntu banza umwigira agapura. Oya genda genda. Nibyo byari bikuzanye mudugudu. Twegera kuryama. Genda. Ariko se mwana mugenda n'akarushi kamwe mu mayo. Ariko mana y'isi n'ijuru uyu mudugudu we. Inzara yakamejeje pe yakamejeje. Nkorera sabu like share na comment maze undemere.